Muraho neza, nongeye kubaha ikaze kuri channel yacu Maritasha TV Show. Ndabasuhuje cyane mwebwe muri ahantu hatandukanye, abari mu gihugu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba. Ntibagiwe nawe uherereye Canada, Amerika, China, Australia no mu bindi bihugu mwese uko mudukurikirana, ni ukuri tubahaye ikaze. Uyu munsi mbazaniye igice cya kabiri cy'inkuru yacu yitwa Namuteye intimba nanjye ntera intimba. Mu gice cya mbere duherukana umukobwa wacu Star ahinduye imyitwarire, ashaka kubaho nk'uko abandi babaho. Ese byaba byaramuhiriye? Kurikirana igice cya kabiri ntikigucike. Natangiye kwiyegereza abandi bana kubw'amahirwe make mpura n'igikundi cy'abana b'abakire. Ubuzima bwabo bwari buhabanye n'ubuzima nabagamo. Bwari ubuzima bwo kwibyinira, kunywa inzoga, gusohoka, ariko ikibabaje babaga bari busohokane n'abagabo bakuze ndetse banubatse ingo. Nkinjira muri icyo gikundi nari mfite ubutesi bwinshi cyane, nkavuga nti reka ngendane nabo ariko sinzakora nk'ibyo bakora. Sinkamenye ko ihene mbi ntawuyizirikaho inziza. Ariko umunsi wa mbere mpura na Belinda nibwo byose byatangiye. Belinda yaramfasha njyana muri bagenzi be bose. Bakimbona bavugije induru icyarimwe bati mbega byiza, wa mukobwa wari warigize gakayi akangiza ubwiza bwe wabuhisha abasore, na nyuma ateye intambwe adusanga. Batangiye kumbwira ko nkoze neza kandi nzishima. Maze kwinjira muri uwo munyamuryango nahawe amategeko aturanga. Itegeko rya mbere ryari ukudakora etide mu gitondo ndetse no kutabarizwa mu kigo muri weekend. Kubera ukuntu nari maze kwangirika mu mutwe, numvise ari ibintu byoroshye rwose bitazananira. Natangiye kubigerageza umunsi ku wundi, gusa nkigera mu kigo bwa mbere hari umukobwa wanyikundiye. Uwo mukobwa yitwa Rebecca. Yari umukobwa w'intangarugero. Yahoraga ashimishwa n'uburyo nimereye, ariko amaze kubona imyitwarire nadukanye byaramubabaje cyane, akajya arwana no kungira inama, ariko kuko amatwi mabi ari mu rupfu atumva, nanze kumwumvira. Nisanze ntangiye kumurwanya ndetse no kumubera mubi bikomeye. Namuciye amazi, nikomereza gahunda zanjye na ba Belinda. Gusa wumve ngo umunsi wanjye wa mbere hanze y'ikigo wambereye uw'agatangaza mu buzima bwanjye. Iki cyari igice cya kabiri cy'inkuru yacu yitwa Namuteye intimba nanjye ntera intimba. Ese Star byaba byaramugendekeye gute ku munsi wa mbere hanze y'ikigo? Ntuzacikwe n'igice cya gatatu cy'iyi nkuru. Ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share and comment. Uraba uduteye inkunga ikomeye cyane. Ciao ciao.